Yesi na amahoro y'Imana yongera abane nawe rikanizere kukumije kukubwa neza no kugira umugisha mu gikora byose uyu mukunzi wa Kigali Magic TV duhema kuba natwe. Ubigayo n'amakuru batandukanye tugutegura tukabagezaho gatanu kuri gatanu. Rikanizere ko rero uwe uhenere mu bice bitandukanye by'isi kuguwe neza kandi ko ukomeje kugira umugisha muri rusange no mu byukora byose kukomeje kugira ishya n'ihirwe muri uwo muko kanya rero. Uko mubizi hano rero ngenda mategura ngabageza amakuru mashya batandukanye iyo bivugwa hirya no hino rero tukagenda tumanuka tukureberera uko ibintu bihagaze nizere ko rero ukomeje kugira ibihe byiza uyu munsi rero cyangwa se akakanya ni inkuru navuga nziza yakomeje kugenda mbona inyura abantu benshi batandukanye ni mu gihe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru hanyuma mu gace k'ikiganiro naho hatanzwe urubuga rwo kuba hari bamwe mu baturage cyangwa se abantu bashobora kuba bahamagara bakaba bagira icyo basaba cyangwa se bavugisha n'umukuru w'igihugu rero hari umwana witwa Manishimwe Gilbert n'umwe mu bana bamamaye mu minsi yatambutse bitewe n'ubuhanga navuga yagiye agaragaza cyane by'umwihariko mu buryo bwo gusesengura ibyerekeye n'umupira kukina ndetse n'ibindi bitandukanye cyane gira ngo mwarabyumvise cyane ntabwo nza kubijya mu indep kugira ngo tuze kugenda turasa no kuntego uyu mwana yagize gutya rero aratungurana ahamagara umukuru w'igihugu cy'u Rwanda uyu mwana amaze guhamagara umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Ewan ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye kabisa icyo nakubwira nuko uyu mwana mu minsi yatambutse amarira yarize uko byagenze nyawe murabyibuka sinza kubisubiramo cyane yahamagaye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda agira icyo amusaba baravugana rwose ndetse His Excellency amutega amatwi rwose cyane ko ati tunafana ikipe imwe umukuru w'igihugu nyawe murabizi ko a supporting ikipe Arsenal umwana aramwibwira cyane reka navuze byinshi nkureke ukurikira ikiganiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagiranye n'uyu mwana Manishimwe Gilbert kuri telefone hanyuma wumve n'ikintu yabashe kuba yamubwira cyerekeye n'ikiri ku mutima we rero kandi subscribe na kuresha ya niba rubuga mbere ugeze kuri page ya Kigali Magic TV ni twa Rino Top here you go hello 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 turakumva neza cyane ninde tuvugana ndumva ari umwana okay Komani singa Gilbert. Yego Gilbert, ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve. Komani singa Gilbert mvuka mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Nyagisozi, akagari ka Nkakwa, umudugudu wa Rarira. Yego, ufite imyaka ingahe? Imyaka 14. Okay, ngakora iki? Uguri? Ndi umunyeshuri. Yego. Ngaho ushaka kugeza umukuru w'igihugu. Murabona neza nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Muraho cyane yego ndabakunda cyane nanjye fan Arsenal nyamwe ejo wakurikiye umukino ejo ntabwo nabashije kuwukurikira nari ndi mu kibuga kuko nkina football ngaho ngira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza nyakubahwa perezida wa repubulika mbere yuko mbagezaho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbanze mbabwira 11 ba Arsenal mu izamu ni Des Beraya kabiri ni Ben White gatatu ni Alexander Zichenko umutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes hagati mu kibuga ni Declan Rice ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz Martin Odegaard kapiteni uruhande rw'uburyo ni Bukayo Saka rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli tukatakisha Gabriel Jesus uzi kubizi kundusha ngaho hari icyo ushaka kumubaza se nyakubahwa perezida wa repubulika nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza nyakubahwa perezida wa repubulika abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu yindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho ndetse hakaba hari abana impano zabo zidindira
kuko babuze ababakurikirana. Nge nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka selegisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rwose byose byumvikanye rero, nabyumvise neza, tuzabikurikirana. Ibyo uvuga ni byo, wizere ko ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Iminota ntabwo twemerera gukomeza kwakira telefone Aisa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twagiye ku bibazo bisoza, yandi bamwe bitwemereye. Ni ibibazo ahanini by'amatsiko abantu benshi baba bafiteho. Tujye dukunda kubona amafoto mukina n'abuzukuru, ejo bundi ku munsi w'abagore mwanasobanuye amazina yabo abe yagwize. Ari n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga iyo barimo bakora retweet cyangwa se repost, usanga bari kuvuga ngo ese koko ari abe yari yagwize, bazi ko grandpa cyangwa se sogokuru wabo ari umukuru w'igihugu, cyangwa bumva ari grandpa gusa bisanzwe. Ngira ngo umukuru agiye kugera imyaka ine, ntiragera neza, hari ibyazi kurusha umuto, ariko n'umuto ubona asobanukirwa vuba cyane. Icya mbere rwose kuri bo ni grandpa, in fact banyita papa. Hanyuma ariko umukuru ugiye kugira imyaka ine, hari uwegeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura, bansanga hano mu ofisi, mu biro hano. Hari ahantu hanze nyiranyirango, sinzi niba hari ahantu ushaka kubibona. Hari ahantu hari, nabonaga inzuki nyinshi ndeba nicaye mu ofisi, ndebera mu birahure nk'aha nza kubona ahantu hari inzuki nyinshi, mbwira abantu ngo bashyireho umutiba, bawushyiraho, inzuki ziraza zitangira gukora ubuki. Baje kunsura rero, ndamwereka inzuki, ashaka kubireba, ko ntamubwira ko tutajya hanze kubera ko zishobora kumurya. Hanyuma arataha, aho batahiye. Hashize iminsi, hari abantu baje kubasura mu rugo iwabo. Ni ibintu bibiri nshaka kuvuga. Hanyuma baganira, sinzi ukuntu yaje kuvuga papa nyine. Umwe mu bashyitsi aramubaza ati papa turamuzi, ati atakora iki? Undi aramubwira ngo bandeberera inzuki. Umuvumbu. Akazi kanjye nukorakorera. Yibukaga ko yaje mu ofisi akabona urundi ruhande rumwe, ariko urundi akaba abizi. Rimwe ngira ngo kubera hari ibintu agomba kuba abona kuri za television n'ahandi, nza kujya kubasura. Ku modoka yanjye hariho ikirangantego, asohotse bamperekeje arambaza papa iyi ni modoka ni yawe? Nti ngo iriho Rwanda nziza, avuga ikirangantego. Urumva rero azi ko
nabwo ngomba kuba ndi mu bintu bya Rwanda nziza nabyo bifite afite icyo bimubwiye so turaba rwose kenshi babaza ibibazo ubona nk'abana bato cyane nyine ariko bijyanye naho baba bari so dutangira ikiganiro nababajije kuri Arsenal aho nagira ngo mbabaze iyi season murabona hari igikombe kizatambuka bati wanyu kuri muri Premier League imyaka 20 iruzuye UEFA Champions League nta nubwo muzi ko gisa Arsenal iri muri ayo marushanwa yombi icyizere kingana gite nibura ku icyizere gihari ariko nta ukwiye kwirara ndetse ejo umukino w'ejo iyo aseneza kuwutsinda najyaga kugira icyizere gihamye ko bishoboka ko bazatwara championship ya English Premier League ariko nabi ntibakoze nabi ntabwo bakinnye nabi ntabwo ariko ntibatsinze yabaye kunganya ubwo ni point imwe binjije n'indi niyo mpamvu Liverpool ubu ngubu iri imbere ho point ebyiri ariko kubera ko batatsinze rero icyizere kiracyahari ariko ntikingana niyo nk'iyo bajyaga batsinda ni uriya mukino w'ejo kuri gye mu birebere yanjye yari byajyaga kwerekana igihamya cy'uko bazabitwara cyangwa se ko badashobora bashobora kubitwara ariko si amahirwe yasa nabo ese mujya mubona ibishushanyo bakora Arsenal bayishyize mu giti hejuru nka season ishize icyo giti byarangiye ihanutse ubu isa nk'iri ku ishami noneho wenda ribanziriza iryo hejuru bafite amahirwe amahirwe arahari iyo umuntu atamenya nyine ni Champions League ubwo nayo arahari urebye aho bageze n'ukuntu bahageze n'ukuntu bakina muri English Premier League ari amahirwe aragaragara Arsene Wenger mwajyaga muganira muri inshuti Arteta bimeze bite we ntabwo turamenyana ntabwo turabona ariko aranzi ariko bita hari ubwo njya kureba umupira iyo nanyuze ndi Burayi ndi ku kandi kazi hari ubwo njya kureba umupira ariko ntabwo tura ariko arabizi aranzi ndamuzi azi ko azi partnership yacu na Arsenal azi ko njye nk'umuntu ushyigikira Arsenal kandi maze igihe kinini ariko ntabwo biragera ku rwego rwo hejuru Perezida umuntu ashobora kugira ikibazo kindi cy'amatsiko by'umwihariko akenshi mu banyarwanda babona wenda muri mu ngendo hanze abandi bakongera kubabona mwabasuye mu bice bitandukanye by'igihugu ariko hari benshi bibaza bakavuga ngo umunsi Perezida ari muri ofisi ari mu biro umunsi w'ubumeze gute biba bimeze gute se harimo bavuze bate byavuga ngo se asinya impapuro hari impapuro asinya hari ibintu akora ese mu by'ukuri umunsi wanyu wo mu biro ubumeze gute uba urimo ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi byinshi no kuri ubwo buryo butandukanye hari amadosiye menshi aturuka hirya no hino ngomba kunyuzamo amaso ngomba gufatira ibyemezo kuko biba bijyanye n'ibyemezo biri bufatwe cyangwa uko byazamutse kuva hasi mu nzego zibishinzwe hari ibyo barangirizaho bakwiye kuba barangiriza ku nzego zitandukanye hari ibindi bishaka kugira ngo mbanze mbibone mbere y'uko icyemezo gifatwa biterwa n'uburemere bwabyo niba ari ibintu bijyanye n'umubano w'andi bindi bihugu niba hari ibyemezo bishaka bije y'igihugu iremereye ko hari nk'ibintu bitatu byose bishaka kandi dufite amikoro make guhitamo ikigomba kunyuramo hari ubwo bigomba kubanza bikangeraho nanjye nkayo
shyiramo ibitekerezo byanjye kugira ngo bifatwe banakira abantu ari kubakira ku matelefoni ari kubakira iyo baje hano ari ku n'ibintu by'urujya n'uruza isaha ku yindi ndetse hari ubwo akazi ko mu ofisi gakomeza no hanze niyo ntaha kansanga mu rugo kugeza igihe amasaha y'ijoro yo kuruhuka ageze akaberwa ntana nabyo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mbere yuko dusoza ku itariki zirindwi z'uku kwa kane azaba ari umunsi igihugu gitangira kwibukiraho jenoside yakorewe abatutsi mwagira ubutumwa muha abanyarwanda muri rusange bigendeye muri uwo mujyo murakoze muri rusange uwo mwanya tugiye kwibuka inshuro ya 30 ntabwo ari ukwibuka gusa abacu twabuze harimo no kwibuka n'impamvu byabaye n'iyihe byakorwa kugira ngo bitazasubira ni ibihe ariko noneho bigashingira rero ku uruhare rwa buri munyarwanda agomba kumva ko afite nibyo nakwibutsa cyane cyane ntabwo byakorwa na bamwe ntibikorwe n'abandi ni bya buri wese kuko ingaruka zabyo zitugeraho twese inyungu zo kubikemura zitugeraho twese hanyuma rero ibyo twamara kubyumva neza ahasigaye tugakorera amajyambere tugakorera umutekano urambye ibintu bizahoraho bitari ibyo kugeraho rimwe igice kimwe ahandi ukaba udafite icyizere ko bikomeza rwose icya mbere nsaba byo ni buri munyarwanda kwireba muri iyi shusho y'igihugu dushaka akabonamo umwanya we mu gutanga umusanzu ariko noneho no kugerwaho n'inyungu zigomba kumugeraho nk'umunyagihugu kumva ko ari igihugu cye bituruka no gukorana n'ibindi bihugu bituruka ku bintu byinshi iyo abantu bafite iyo myumvire nk'ibanze ibindi byose biroroha tugiye kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi adatuye u Rwanda 70% ari abavutse nyuma yayo ntekereza ko hari ubutumwa bwihariye mwabagezeho abato ni ukumenya ko nabonye mu mibare 30 imyaka 35 kumanura hasi turi 73 n'ibice ku ijana urumva ni hafi 75 ku ijana ni umubare munini ndagira ngo mbibutse ko n'iki gihugu kuvaho cyari cyaragiye hasi kaburembe kazamuka kikagera aho kigeze cyane cyane byashingiye ku bantu bo muri iyo myaka nka bya bindi twavugaga by'amateka twese twagiyemo muri izo ngamba zitandukanye uruhare rwari runini rwari iyo myaka uruhare rw'imyaka rero nk'iyo ntirukuka ruhoraho abo ngabo urubyiruko rwacu iyo myaka bajye bibonamo ibisubizo by'igihugu aho kugira ngo bahinduke ibibazo by'igihugu icyo ni ikintu bakwiye kuzirikana bakacyumva buri munsi amahirwe yarabonetse abenshi bagiye mu mashuri bariga abandi ndetse bari ku mirimo barakora barikorera
rimuri ibyo nabyo badakora cyangwa batabonye amahirwe ni inshingano yacu gushaka uko twabagezaho ayo mahirwe aho bari hose uko bateye kose kugira ngo aho kugera n'umusigara inyuma reka tubashimire cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri uyu mwanya mwaduhaye tukaba twagiranye iki kiganiro ndetse n'abanyarwanda bari badukurikiye tubashimire cyane kuri uyu mwanya nahangaha tujye gusoreza ikiganiro cyacu turizere ko uyu mugisha tuzongera tukabugira kubakira ni byiza murakoze cyane ubwo n'ubutaha tuzongera tuganire.